Muraho neza wa muruda kazi we. Muraho neza muruda. Muraho presidente wa ruda. Muraho presidente. Turaho mukomere cyane. Banyarwanda bimeze bite? Bimeze bite abanyarwanda hanze aho? Ubuzima bumeze neza? Ubuzima bw'abanyarwanda burakomeye cyane. Niki kibukomeza? Ni uburyohe se cyangwa ntabwo bigenda neza? N'ubushake. Bintu burya iyo uvuye ku gasozi ujya hamanuka. Buriya iyo wabagaho nabi noneho ukagera ahantu hejuru kuri uteri ibuye rikajya hejuru ntirigerye rigatwika intege rikamanuka. Iyo uvuye mu bushara ujya mu buryohe. Nanone iyo uvuye mu buryohe ushaka kujya mu buryohe bundi bikaba uburyohe bw'ibihekane. Ushobora no kugira gusharirirwa kw'ibihekane nk'uko haba hakarengane k'ibihekane. Bityo rero wa murudakazi we murakoze cyane kuba tuvuganye ibyerekeranye n'uburyohe bw'ibiba hano ku isi. Ko abaruda mvuye hirya no hino mu ntara zose enye n'umujyi wa Kigali mu turere 30 tw'igihugu bakaba bambwiye ngo musuhuze ubyakiriye ute? Ndishimye cyane ko nabo kandi banzirikana. Nkaba mbashimiye bose. Ubwo ni abarunda n'abarunda kazi duturunda duto tutarafatiranga muntu watubwira ute? Atubwira ngo turakabaho twihanganira ibihekane biri kuri isi. Ibihekane bishobora kuba uburyohe cyangwa bikaba ari ingorane. Akarenga n'uruva nkanjye namenyereye akarengane k'ibihekane. Ndagakorerwa ariko mukomeze kubaho nk'intwari. Habaho hero and heroine. Noneho mujye mwihangana. Abari mu bisubizo namwe mujye mubyakira neza kuko ibisubizo nabyo ni bibi. Hari igihe bikubera bibi, hari n'ibibi bikubera ibyiza. So jya ugira abantu inama nziza zubaka. Ndumva tugirana ikiganiro cyiza. Niki wabwira isi? Afurika se? Abanyarwanda bose bagukurikiranye? Yewe, icyo nabwira abanyarwanda nkabwira Afurika n'isi yose ngira ni ukubasuhuza mbere na kubasuhuza mukomere bakomere cyane ntibagakomereke bari mu isi y'Imana kandi bateganyiriza ibyiza gusa byiza sawa murakoze cyane wa murudu kazi yego